reka ngusuhuze wowe ukurikiranye ibiganiro bya Itabaza TV. Ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022, Itabaza tuzaba twujuje imyaka 6 tumaze dukora umurimo w'ivugabutumwa binyuze mu itangazamakuru. Hamwe n'abakunzi bacu, tunejejwe no kugutumira mu birori byo kwizihiza isabukuru izaba ku itariki ya 19 z'ukwa gatandatu mwaka 2022. Ibirori bizabera I Kigali, Iremera inyuma ya Stade Amahoro, hagati ya Kigali Arena ndetse na Sport View Hotel, ahakorera ishyirahamwe ry'abanyamakuru na Rwanda Media Commission RMC, ku muhanda KG 17 AV 47. Hazaba umwanya wo kuganira, kumenyana, gusangira no gutanga ibitabo byo kuvuga ubutumwa, harimo ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi ndetse na Bibiliya. Utazaza mu birori ashobora kohereza igitabo cyangwa amafaranga ahwanye n'uko yabiteguye. Iyandikishe nonaha uduhamagaye kuri 0788 824 6677 cyangwa utwandikira ubutumwa ku rubuga rwa WhatsApp ukoresheje iyi nimero. Imana iguhe umugisha. Aka kanya nkuza ni inkuru igira iti: Itorero ry'Abadiventisiti w'umunsi wa 7 ryahembwe na OMS. Gahunda y'Itorero ry'Abadiventisiti w'umunsi wa 7 izwi nka The 10,000 Toes Campaign yahembwe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye byita ku buzima OMS nk'igikorwa cy'indashyikirwa cy'umwaka mu kurengera ubuzima cyane cyane mu bihugu bya Fiji. Ni igihembo cyatanzwe na Minisitiri w'Ubuzima wo mu bihugu bya Fiji, Dr. Ifereyimi wa Kenabet, yagitanze mu izina rya OMS. Iki gihembo cyakiriwe na Perezida wa Divisiyo y'Amajyepfo ya Pacific, Glenn Townend, uburi muri Fiji, mu muhuro w'abayobozi b'itorero hamwe n'abizera bo muri iki gihugu. The 10,000 Toes Campaign ni gahunda yatangijwe n'itorero mu kurwanya indwara ya diyabeti no gufasha mu buryo bw'ubushobozi abagizweho ingaruka nayo. Iyi gahunda kandi ifite intego yo guhugura abaganga cyane cyane abize ibijyanye n'iyi ndwara, bakabafasha mu kunguka ubumenyi bwisumbuyeho. Ni igihembo cyaje gishimira umuhate iyi gahunda n'abayigize bakorana mu kuzamura imibereho y'abafite indwara zitandura cyane cyane diyabeti bagaragara muri ibice bya Pacific y'Amajyepfo. Pam Townend, umuhuzabikorwa wa 10,000 Toes Campaign muri Pacific y'Amajyepfo, yavuze ko ari iby'agaciro gakomeye kuba imirimo bakora mu gisata cy'ubuzima yishimirwa bigeze ahangaha. Yagize ati: "Tuzi neza ko ibi bitashobokaga iyo hataba abantu bitanze ndetse n'imiryango mpuzamahanga yadufashije. 10,000 Toes, igice cyo muri Fiji, kugeza ubu gifite abarenga 200,000 bakora umunsi ku munsi ngo batabare ubuzima bw'abarwayi ba diyabete," nk'uko Josh Kong ukorera yabitangaza. George aragira ati: "Kugeza ubu dufite umubare w'ibyumba runaka w'ibyumba byo gufashirizamo abarwayi. Gahunda ni ukurenza ibyumba 100 mu mpera z'umwaka wa 2025. Umuyobozi yatangaje ko iyi gahunda idakorera muri Fiji gusa, ahubwo ko bakorera mu bihugu 6. Ubukangurambaga bufite amavuriro yimukanwa 5, hakaba harahuguwe abantu bagera ku 400,000 bahagarariye iyi campaign. 10,000 Toes ifite kandi ibikoresho bigera kuri 950, bikaba byifashishwa mu gupima abantu bafite diyabete bagera ku 10,000. George akomeza agira ati: "Umurimo ntabwo urarangira kugeza aho buri muryango uherereye muri iki gice cya Pacific uzagira imibereho myiza, ndetse turacyakomeje." Abahuza bikorwa b'ubukangurambaga bizera ko ubuvuzi nibuhabwa umwanya ndetse bukitabwaho na buri wese, kwirinda ndetse no kurwanya indwara byagerwaho igacika burundu. Gerardine ni umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'ubuzima muri diviziyo ya Pacific y'Amajyepfo, avuga ko kwigisha ndetse no gufasha abantu mu buryo bwo kwita ku buzima ariyo ntego ya buri munsi yabo. Yagize ati: "Ubuzima bwiza busobanurwa mu buryo burindwi, ari bwo gukomera mu by'ubwenge no mu by'umubiri, kubana neza n'abandi, kwiyungura amagambo mashya ajyanye n'ubuzima, gukomeza imyizerere n'ibindi." Yongeraho ko 10,000 Toes hamwe na OMS atari bo bazahora bita ku buzima bw'abantu muri biriya bice gusa, ahubwo ko imiryango ndetse n'abantu ku giti cyabo bagakwiriye kubyitaho, kuko amagara aseseka ntayorwe. Kugeza ubu imibare igaragaza ko buri minota 20 umuntu umwe wo mu bice bya Pacific y'Amajyepfo abagwa bitewe na diyabete, ibintu biteye impungenge cyane. Ubuzima muri iki gice buragoye, imiryango yarazahaye ndetse na za leta ziri mu bihombo bikomeye, hamwe n'umutwaro wo kuzahura ubuzima bw'abaturage bayobora. Wakoze gukurikirana ikiganiro. Nitwa Jean Désiré Igize Neza, ibiganiro ku Itabaza TV nakagaruka. Ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022, Itabaza tuzaba twujuje imyaka 6 tumaze dukora umurimo w'ivugabutumwa binyuze mu itangazamakuru. Hamwe n'abakunzi bacu, tunejejwe no kugutumira mu birori byo kwizihiza isabukuru izaba ku itariki ya 19 z'ukwa gatandatu umwaka 2022. Ibirori bizabera I Kigali, Iremera inyuma ya Stade Amahoro, hagati ya Kigali Arena ndetse na Sport View Hotel, ahakorera ishyirahamwe ry'abanyamakuru na
na Rwanda Media Commission RMC ku muhanda KG 17AV 47. Hazaba umwanya wo kuganira, kumenyana, gusangira no gutanga ibitabo byo kuvuga ubutumwa, harimo ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi ndetse na Bibiliya. Utazaza mu birori ashobora kohereza igitabo cyangwa amafaranga ahwanye n'uko yabiteguye. Iyandikishe nonaha uduhamagaye kuri 0788 8824 677 cyangwa utwandikira ubutumwa ku rubuga rwa WhatsApp ukoresheje iyi nimero. Imana iguhe umugisha.